harimo Favor ku ruhande rwabo nubwo abantu batajya babyumva kimwe ngo kusa bagikinanaga ari bonyine ku kibuga cyabo, imvura yaraguye baraduprofita badutsinda ibitego bitatu, ariko comeback ya deuxième mita abasore b'ikipe yangira ngo bagaragaje ubushake n'ubushobozi bwo ku rwego rwo hejuru twishyura ibitego bibiri, ariko nuko wumva ngo ni ibitego bibiri twishyura bari kuri stade ngira ngo twabashaga no gutsinda ibitego bitanu, twaratatse turatama poto turatama cohesion ngira ngo banyeretse kureactinga kwiza cyane kuri ya match kuri zindi match zose naba nararebye ino sezo. Rero ngira ngo ndimo ndaganira na Dauda arimo arambwira no pressure easy my brother. Nagarutse ngira ngo nkuko ubushize nayo babwiye se Kiganda uburyo yambwiye yuko yabona cya Dauda imbere cyameze nk'umuntu wagame akirera, ngira ngo urebye twagize ikibazo gikomeye, ariko hari n'uwambwiye ngo no singo Dauda ngo ko yaje atakoze mwitozo umwe ndibiriye sejo zakina, ariko mwibutsa yuko Dauda aceze impira amazoeza anaceza impira wa talent. Ngira ngo rero ikipe group iruzuye, kandi nuko wenda abafana ba Pele bajya babyihanganira zitukwamo nkuru, nubwo ngewe hari igihe njya numva critique zabaye nyinshi. Kipe ni mu mikino 10 tsinzingi iratsinda idakina neza, hareba nko kuri Pepe umuntu nimugora ko turi kumwe kuri Tebo nkagira ngo turi nk'abantu ba 8 ntuze hareba nkasanga ntuze kubisigiriza. Ari umuntu ko turi kumwe aravuga ngo hari amakipe afite squad iremereye ku isi, we nawe yabikabirije cyane, afite squad iremereye ku isi yaba abanzamo n'abasimbura, yatangiye shampiyona kira neza, ariko ubu ngo niyo arimo gukina nawe umupira w'umwombati. Avuga ko ari Aperi na Arsenal ziri ku mwanya wa kangahe. N'umuntu nabonye kuri Twitter amwe ati umuntu uzambona na Jangwana azamwinyibukirize uramwemera ntazongere kuvuga ko ari mwarimu. Ntazongere kuvuga ko ari mwarimu. Ariko buri hari ngo Tarebu ntago ari mwarimu. Ariko ntago ari mwarimu. Tarebu ni Dr. Mpira. Ntago ari mwarimu. Abarimu naba bandi. Rero ni Dr. Mpira. Ngira ngo Ruvuya nkuko muri mu barivuga nuko cyashaka kuvuga wemera ko Aperi nyine itarimo gukina umupira mwiza nyine uryoheye ijisho abafana ngo benjoying. Ntabwo ari Aperi gusa, nuko bibaye kuri yo bikabirizwa, sinzi impamvu n'ubu byaranunguye. Oya nukwera ko bayitekereza ari urwego runaka bayitekerezaho, ari narwo rwego yivugaho. Ikibazo rero kiba kimwe, iyo ari byiza muyikompara n'izindi, iyo ari ibibi muyikompara yonyine. Iyo ari byiza muyikompara na ya indi muyikompara na ya indi yari byiza, iyo ari ibibi muyivuga yonyine ya indi mukayiho. Abafana ba Pele mwiyemeje kutavuga reyo none se onyibukije afani club Ruvuya ikipe nyirusha amanota 5. Sindumva critique niyo ari yo yose kuri radio bayivuga, baracyavuga ikipe iri ku mwanya wa mbere gusa, niyo bakritique. Umutoza uri ku mwanya wa mbere ushi ya kabiri amakipe amanota 5 niyo uvugwa kuri radio gusa, undi ntavuga. Ntabwo mbizi kabisa. Sinzi ikibazo cyo muri Nyamukandagira. Abafana ba Pele bazabyihangana n'ubuyobozi zitukamo nkuru, ngiye naranabyihanganiye. Sinjya mvuga naho abafana ba Pele bavuga ko batazareka, sinjya mvuga ku itangazamakuru nkuko ntajya mvuga kuri arbitrage. Usibye wa wundi we niwe ubyemerewe, niwe ufite green card yo kubivugaho, ariko ngewe nta bushobozi mbifite. Ariko mbona habaho gukabirizwa. Nta ikipe ku isi ishobora gukora run imikino 30 n'ingahe muri shampiyona itaragira informe. PSG imaze imikino ingahe idatsinda muri shampiyona. Yabonye Monaco yaratsinze. Iyo Arsenal wari muravuga siko bimeze. Man City match ishize ntiyanganyije. Real imaze imikino ingahe idatsinda muri shampiyona. Ni myinshi. Yigeze kumara imikino 3 idatsinda. None se kuki bigeze kuri Aperi bari skandal? Shampiyona ntabwo ari knockout, ni marato. Simwe muraba expert mu bintu by'amagare. Uriya muntu watwaye irushanwa rya yose mu Rwanda yigeze atwara etape nimwe. Ntabwo ahoraga ari uwa mbere. Na etape yigeze. Ikintu kiranga nyine bwa giant njya mpora mvuga bwa ntabwo ari uburyo umuntu aguye, ni uburyo iyo ubyutse bigenda bite. Ni ibikombe. Kandi nkuko bizarangira nyine siyo bizi. Nababwiye yuko fan yambwiye ko ari bitaragera ku 10 bikurikiranye ntazarekura. Niki cya karindwi wawe kiteze rero. Kandi ndabihera kuri uyu munsi ngira ngo urebye Dauda kabura se mediane cyane abo bose bibazo bimwe nyine ndumva basubije neza cyane. Ndabasubije ni ibintu bibaho, ikipe ijya muri informe y'abafana ba Pele, ari nabyo nkunda kubabwira n'abafana nkuko bakunda kuva kuri radio, kandi nako bari n'abafana basobanutse bazi umupira, ntibakagendere gusa ku maranga mutima yo kuvuga nabi kuri radio. Ariko
ikipe ijya muri meforome y'abafana i Burayi barabizi ko amakipe badahora atsinda afite ingero nyinshi ntabwo rero APR ariyo izajya ihora itsinda gusa buri gihe meforome zibaho especially mu irushanwa nka shampiyona bibaho ari no kawutona byumva ariko ni shampiyona nyine ibihe byiza biraza ibibi bikaza ikibazo ahubwo ni uburyo reactinga kandi baraza kuza kubireba uyu munsi waguye Rubavu kuri Marine muri shampiyona nakoze draw yes wakoze draw byari byanavuzwe yuko ngo ari inkinamico abantu bose barayibwa nubwo ari abafana gusa basanzwe n'abantu bo mu mupira n'itangazamakuru avuga ngo ni inkinamico ariko sindumva na rimwe muvuga yuko ya yindi na polisi ari inkinamico kandi polisi ntigitsinda ntimurabivugaho na rimwe ko ari inkinamico kuba iki bivuga kuri APR gusa na rimwe ndumva muvuga yuko iyo na polisi ari inkinamico kandi buri munsi turabizi iyo bihuye favorite wo tumuzi ko ari ya yindi ariko nta na rimwe murayivuga ko ari inkinamico ariko bigeze kuri APR na Marine ni inkinamico kandi iriya kipe yindi nayitsinze ibitego 9 mu mikino 3 kuri 1 ntimugeze muvuga ko ari inkinamico Marine sindayitsinda ibitego 9 mu mikino 3 kuri 1 nta na rimwe muravuga ko ari inkinamico ariko iyo bigeze kuri Club Giant of course kuko wenda ngira ngo abana ranongo ahubwo zanga yarakaye ari serious oya Marine 9 warabitsinze yireke ese najye wayitsinze bitandatu ubwo ze match kurikiye match 3 na 9 ryagiye match kurikiye so tubyagenze gutahise igitego kimwe match kurikiye tungana 0-0 ibitego biri bureba neza statistique nyenda zifite amakuru ya perimeze nka Google ntabwo kujya gusacinga c'est vrai natsinze ibitego bitandatu match ya kurikiye natsinze kimwe tunganya 0-0 ibitego 7 kandi ibyo bitego 7 nta finale zari zirimo iyo yindi natsinze ibitego 9 arimo amafinale abiri igikombe cy'amahoro ngira ngo igikombe cy'amahoro na super coupe harimo n'umukino wa championnat nimwize mvuga ko inkinamico why not kuri APR to be honest nje ntago abonje hano gukritika we itangazamakuru kuko ntago naryize ntago nabaho umurongo mugendera ko nta bumenyi bufiteho kimwe nuko najya mvuga kuri arbitrage ko nabyo nta bumenyi bufiteho ariko hari igihe umuntu abyumva kumva ko harimo ukumva ko harimo ibindi bintu kuko Talebu aravugwa ari ku mwanya wa mbere arusha amanota 5 iyo kipe mutajya muvuga yitsinze ibitego 9 nta undi mutoza n'umwe ugeze wo muri APR ugeze ko aricyo kintu gutsinda umukeye w'ibitego 9 mu mikino 3 sinzi uko byigeze bibaho nimba hari umuntu bizo na match zikurikirana ibikombe byose amaze gukina usibye Heroes Cup ibindi byose yarabitwaye aracyari ku mwanya wa mbere cyari muri champion cyari mu gikombe cy'amahoro no Sachangwa ari umufano nyene cyati Sajangwanovic ko abafana kenshi usanga aribo babigarukaho ugasanga ni nabo basa nk'abakritika n'umutoza ikibazo gikomeye cyane ni gukomeza kwigisha ni na mpamvu ngewe nibanda ku itangazamakuru kuko ndabivuga kuri iyo mpamvu abafana abakunzi b'umupira bo mu Rwanda la majorite nka 90 sami tutagiye kubeshyanya bakurikiza cyangwa se bashyira mu ngiro cyangwa se bavuga ibyo bumvishe mu itangazamakuru abenshi nka 90%. Turacyafite nyine ikibazo cyuko nta bantu benshi wenda bafite ubumenyi bwo kwanaliza ngo bicare barebe impamvu barebe bibaho biterwa n'iki banalize gusa icyo umunyamakuru avuze abenshi bagishyira mu ngiro so bagendera muri uwo mujyo rero la majorite kuko urebye n'ama interview ajya atangwa bakuba kuri YouTube n'izindi ubona ko ari babafana nyine navuga bari muri cya gice gisa nk'ari abahuriga bashyushya rugamba so kandi abenshi muri abo usanga nyine n'abantu batwarwa n'amarangamutima y'itangazamakuru abenshi cyangwa n'ibitekerezo by'abanyamakuru ariko ngira ngo ntabwo yivuze ngo ni benshi ntabwo mbihamya hari abafana benshi ba APR baziri arite ko shampiyona ku ikipe iba mu bihe byiza iba mu bihe bibi babizi ko bibaho ahubwo icy'ingenzi ni uburyo reactinga nyuma yo kugwa cyangwa se uburyo uzarangiza shampiyona kandi uburyo uzarangira ngira ngo murabizi so rero yo mpamvu nyankunda kuvuga ku itangazamakuru wenda ko mwadufasha gukomeza nyine kwigisha abafana kurusha kugendera mu ibyo bwo natwe no kuza kwikebura kuko ndabona ubyemera ngo n'abandi benshi ngo hey Ruvuyanga ukuri kuriho abanyamakuru nibo baduca kuri stade kubera ibyo tuba tugiye kureba mwamwahisemo kubitubwirira ku maradiyo nkuko Jangwana arimo kubivuga tuzajya kwirebera imirenge Kagame Cup kuko ntago tuba tuzi ibyo turasanga ahubwo umupira wo mu Rwanda abafana bawushinja kuri mwiza kuri radio mu kibuga nta kintu kirengeje nka statement nabonye banyohereje ntago ndibuze kumentioninga ibyo yavuze n'uwari we na radio ariko kuri match yacu na Musanze ariko ni ikintu bumva nyine kibabaje kitari kiza nyine wa mufana kuzamubwira kuza wa mugani wawe dukora akazi gagoye
kagoye urumva kuza gukomvika umufana ku byavuzwe usa nkaho bihinyuza bisa nkaho biba bitoroshye kabisa izo za nkinamico mujya muvuga kubwira umufana yuko ari inkinamico noneho ukaza kuri radio cyangwa kuri mikoro umubwira yuko umushishikariza kuza deje yamaze kumva ko ari inkinamico urumva iyo mobilisation ntabwo ishoboka iragoye ruva iragoye ku rwego rwo hejuru aka video banyohereje agahinda kakwica sinajangwane kavuga kuri iyi match Ruvuya sinajangwane ngenda njye nibuka akuvuga nanjye byangezeho ni oya icyo kindi ejo bundi aho njyewe urabaze kuza kubwira umuntu ngo naze arebe yanegereye buriya ari ikintu kimwe buriya natwe bagiye babidushinja kuva kera itangazamakuru umuntu watangiye iki kintu urabyibuka ni Ken Safi tuburakari namubyibuka abata abantu bararwana no kureba ko bashyira imbaraga mu kubaka ama equipe ariyo twazakoresha n'umupira ukabigicuruzwa n'umupira ugacuruzwa tuzacuruza duti ibi bintu harimo abantu cyangwa itangazamakuru ryakabidufashije ryumvikanisha ko match zimwe na zimwe ziba zarangiye cyangwa se ntacyo abantu bagiye kureba uwo mufana niba umaze kumubwira gutya nje nzamubwira ko nubatse equipe ikomeye cyangwa se akeneye kuza kuri match kureba uwo mukino urumva icyo kintu cyo hari iti ubyumva ukavuga ati natwe muri bwa buryo dufatanya n'ama equipe twebwe turi shyashya cyangwa se turi kunganiriye turavuga ko umupira w'amaguru w'u Rwanda ngo ntawe ucururizamo cyangwa se ama equipe adashaka abafatanya bikorwa cyangwa se uturere twakabaye tuganira n'abafatanya bikorwa bakazamo umufatanya bikorwa nicara kumva rajya kumva ko icyo kintu uri kugisenya cyangwa se nta valeri nawe ugiha azaza iragoye ntago bishoboka bagiye batunesha koko umuntu yabikubwira ukumva ko kandi icyo kintu cyo y'amakipe n'ubundi akeneye natwe bitugaruka reka kandi buriya nuko umuntu ashobora gutanga ingero nkeya nubwo ntago ari abantu bahatari ngo uvuge ngo bagiye batembera umupira cyane bageze kure ariko kurikiranye nk'itangazamakuru rya hano hirya duturanye ataka ibintu kuva ku munota wa mbere kugera ku wanyuma bavuga bakinwe urumva byangwa nibyo avuga twebwe ikintu cya mbere ngende umuntu wemera critique kandi zinyimbu narizo ndazemera ibintu abantu badukritika nibyo ntago turimo kuvuga umupira mu kibuga turi hanze y'ikibuga ntago turimo kubwira abantu umupira nyine wo mu kibuga akenshi rega abantu icyo kintu cyo kirimo kwica akenshi bari ikintu kimwe twibeshyaho kamarade hanga havuye hanga yadushinjaga yuko ngo ariko tuyobora ama equipe niba umunyamakuru ageze nkange ruvuye ahamagara muri Gesera nkavuga ni kamarade mbona adakoze umuhakazi umuntu akanyumva akenshi abantu tubazi urumva nibyo ngibyo tugeza so critique nyenda zemera urumva Tanzania ni ibingi nibyo kamarade yavugaga ngo yesa ngo no umugande cyangwa no umunyakenya ntabwo akaba ari muri Bugesera bitewe nibyo yakoze iyo defeat turayifite Tanzania bakunda uw'iwabo kurusha umunyamahanga Shomari Kapombe muzabaze ba Haruna baracyamutaka ariko Haruna niyo nzima Shomari Kapombe yarashize wakingiye kirikire ariko baracyamutaka Simba Simba yaramuyanga yaramuzanye nibuka Shomari Kapombe abanyatanzania barambwiye ngo hano twebwe iri umunyamahanga uba ugomba gukina neza cyane rwose iyo ukoze fopa ukadropinga ujya hanze y'ikibuga cyangwa ugataha ngo urugero ruvuya ntureba nka Sezo Ruboneka akoze muri APR abanza mari titireri consistent ihoraho yaza kuba ari umuntu utari umunyarwanda ariko bawumvira tuba tumusabira kugira neza imyaka bakinnye byose rero Tanzania byahereye mu itangazamakuru ryabo barabataka nyine ba Baraka Mpenja wivugira abakinnyi biwabo igihe natwe rero nuko rimwe namwe tunabataka bikonye bikatugora ko ngo turabica hari ingingo yarabivuze ngo tuhayipinga abakinnyi ngo bakigira ibimana urumva ariko ubundi tubanze duha agaciro n'abakinnyi bacu n'abatoza bacu tuvuze wenda nguze uvuge ko match ubundi uwo muntu uha agaciro muzahorana muri match ya APR na Marine ariko Tarebu azava muri APR azagenda ejo Ruboneka nkuko bivuga dukeneye ko asohoka igihugu agakina ku rwego mpuzamahanga aho azasoreza azagaruka i Kigali abo mutoza ni Haruna watangiye kugihuye muri birabyo nabonye bya Ferwafa nyine none tuzahorana uvuga barafinda ugisohoka muri studio ako nta barafinda batwaramwirukanye turavuga tukadasanga ngo umugore muri Canada
azi ko barafinda muri nationali ariwe mukinnyi hari umuntu ufite imibare nk'iye se muri nationali nese Ateye barafinda ubwoba. muri nationali match duheruka gutsinda niyo tsinzi ariko se ko tubyita gutya agiyemo muri aperi nka match ziheruka n'iza draw nyinshi se yagiye atanga amasiste se yagiye ahindura match so wamugani ibyo uvuga rero ngiye nemera critique kugira ngo nyikoreshe nyine mu buryo buri positive ni ikibazo nyine kiri mu itangazamakuru muri rusange rya siporo twese dukwiriye gusenyera umugozi umwe tukakikemura kandi bikarangira tukavuga umupira urakoze cyane rero kuri critique nziza kandi yubaka nawe wari ukoze njye nivugiraga ko mwanganyije n'ikipe ya Marine mukongera mukanganya n'ikipe ya Gasogi mu gikombe cy'amahoro yaradutsinze nako yarabatsinze yarabanyoye ufite na gahunda yo kubakura urumva mwaranganyije muri shampiyona muratsindwa mu gikombe cy'amahoro murabyuka gute APR maze match 8 zikurikiranye yinjijwe igitego match 8 yinjizwa igitego nibyo koko ngira ngo ntabwo ari iminsi ishize yari myiza ariko ngira ngo nkuko nakoze ejo nagize amahirwe yo kumanuka mu myitozo ariko wabona ko ari imyitozo iri enjoyable bahungu barishimye urabareba mu maso ngira ngo hari umuntu twarebanye match ya Real na Man City ngira ngo kwa kundi bavuye kwifotoza bakoza akaziga kapitene arimo aravuga bararekuranye gusa umuntu twari twicanye naramubwiye ntureba iyi Man City ntabwo irutsinda Real mu maso yabo narebye abasore ba Real mu maso yabo uburyo bameze ubona hari ibintu baziranyeho ubona baje bahiteguye ejo copy paste ishyoro nyine ko byari bimeze mu myitozo ya APR yanarebye binjira kuko nagiyeyo wayirebye nabonaga morale baganira bafite ukuntu bakina udukino twabo y'uyu munsi namusanze turakora rani y'imikino yose isigaye yaba icy'amahoro na shampiyona ahantu honyine nzabona drone hamwe honyine ni hamwe kumbazi yari ntabwo mbuzi yariyo iyo niyo kipe nzatsinda mu buryo bunyoroheye bitangarije honyine mbona ashobora kuzangora ngewe uko mbibona ashobora kuzangora ndabona ari Huye bamukora se nicyo kibuga cyonyine mbona retour gishobora kuzangura bizaba yaragarutse kuri stade yayo niho hantu honyine mfite impungenge z'amanota 3 ariko ahandi hose ni kushanda gusa reka niba kwitegura nka finale ya Champions League byibura ko nabonye yitinya ntabwo watinya ikipe ngo uratokaje eshanu Togo yarasoka ariko Togo nabonye Togo yarasokaje eshatu arashira Jangwani yararwanyije akajya yibutsa abantu ko nawe yahushije akavuga ati kirago ariko rubya tuvugisha ukuri ikipe kuva ku munota wa mbere kugera ku wa nyuma nari mu izamu ryayo ibona kufura yishyiramo idutsinda ikindi gitego ngira ngo kajya yazamutse turimo turataka umediator afata umupira shyira muri vide gira umugisha yageze hariya ibi bari ibindi bintu n'abantu bakinaga ibintu bice ariko bitangariza ariko match retour Tarebo biragoye kwa mutsinda match ebyiri zikurikirana sindabibona sinzi ko byanashoboka saa 12 n'igice ndabona kuri website ya APR bashyizeho saa 12 kuri saa 12 n'igice baharidina bari abatipe ba saa 12 n'igice babihindura ni saa 12 n'igice kuri Kigali Pele Stadium ndabona kugura amatike ibiciro urabizi na akanyenyeri 669 akanyenyeri 5 urwego ni 2 ahasanzwe handi hatwikiriye bite muri regular ni 3,000 VIP ni 10,000 na VIP 20,000 na amafaranga make kuza kureba 2,000 Dauda yagarutse ni ikibo ni wizo wa mucana kabisa abafana ba Perse baraza ni muri weekend match ya Gasogi se ni saa 12 match ya Gasogi se ni wabo Gasogi kandi Gasogi yaravuze ko yagurishije amatike icyatatu mwari muri kuri stade mwari kuri stade ntimwabirebye yavuze ko yacuruje icyatatu ubwo se binjiriye ubuntu stade match ya gutangira ariko yari yambaye ubusa pe match none se kenisa kwinjiza ubuntu oya ntago bishoboye stade se ntiyari yuzuye oya match ntabwo ari yuzuye ariko bari barimo bari benshi uyu munsi rero muzakuza kubona saa 12 n'igice ni muri weekend ni muri weekend ndabagenda bari gukoresha umupira ni baza ndabivuga abakinnyi abafana ba Pele bikondera mu ntara abashaka bakinira Rubavu buri munsi babuzuye bakinira za Huye babuzuye kuri match y'abandi barabonye bikundira mu ntara bari barangiritika ngo za bisi zajangwa ku mahoro bisi nizamurutse tubwira bisi 50 kuri stade tukabona abantu igihumbi cya Samiri cyaje gukira hagati ngo bisi 50 ikipe niyibeshye
izane nkeya cyangwa nyinshi Hey. ubwo ni nkeya ziswe nyinshi za cyangwa Jewe bizi sinya editinga niba bisi ari 30 bisi ijya abantu 28 bakure ko tubona abantu nka 700 kuri stade ariko aravuga ati ni 30 tukabona ni 50 bakajya kwiyakira bakajya muri restaurant imwe ari restaurant yajyamo 600 abana ntabwo bajya muri ubwo abafana ba Perezida ko bari buze baraza ari benshi ngira ngo Oya, abafana bumva ba- agatike ni 2,000 ni amafaranga make ariko ubu ngubu bigeze sinabaperaga ujye uhamagara n'abari cyane kuko kuko ari igihe ubu- baza gufana umukeba ubu ngubu Baraza niyo ubu tubahamagara ahantu bigeze, baraza ahantu bavuga bati bigeze Musanze ubu yacu baraza. ibintu yakoreye APR Musanze yabisubira nabonye kuri Kiyovu babice hakurya kwa Seburemo umukecuru uhishije abura abuzukuru barasa bajya bahamagarwa ibintu byose nabonye bavumba byose ni ukwitabira nkuko nawe uzaba wamanutse kubera Emereke kuwa mbere Rayon Sports akina nawe Emereke kuwa mbere nimugoroba yarantangarije ariko dariko burya ntajya atinzamo uzabivana mushiti wabo dariko uzaba rwose muri yarantangarije ariko mama muriho niho wa- none ejo bundi bwo muzamwe Eh. none reka mubwire bari bamuriho kuri derby karitumu n'izi kipe zindi baba bamuriho ndavuze ntimurera none nikina nabo actually saa tatu zo kuwa mbere nzarara harimo umwenda w'amanota difference y'amanota 8 none uzongera kuvuga ikipe ntikina neza ikipe Dariko nayo ariko icyo nsabata ariko nayo kubera gutoza mu Rwanda abantu baba bamufashe nk'umunyarwanda ubona badaha agaciro hari Mereke kandi Mereke iri ku mwanya wa kabiri mbaboneraho hafi dayo iri Ruvuyanga Sajangwanovic imwe mu nkuru zanshimishije buri ejo nigira ishyoronge nahoze mbiyabwira abavandimwe naragiye mu murenge Kagame bagiye mu kibuga ariko niboneye abakinnyi ba peri binjira nibona Dauda mu maso nabani si inkuru nabarirogwaga cyangwa se nizo ndibone kuri social media ndamwiboneye yavuze nti nkeneye ko Tarebu atamvange ndashaka Ronald Sekiganda ahagararanye na Dauda ubundi Dauda na Sekiganda ni nka dazi n'udazi ni bya bintu urabona abantu bajya bareba korali do Kigali mujya mubibona hari umuntu uri imbere ufite agakono uvuga la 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 utanga amazuru ukabona abantu bose barikiranyije yazamura bakazamura ijwi yamanura bakagenda ni Dauda na Sekiganda buriya Dauda agira indi mpano ikomeye cyane uko ibintu by'umupira y'indimi yamenye Ikiganda avuga Ikiganda n'icyongereza Sekiganda akivuga buriya Dauda Ikinyarwanda yabanaye musimu bukwe muzi ndimi cyane cyarabimenye ndashaka iyo Mediane imbere yabo hari umuntu bita Dao Dao cyangwa niruboneka mashaka kwikipe ngewe rero uko mbishaka rero ndashaka Mediane ngewe ya Sekiganda Dauda hagati ya Dao na Lamini Ba bakicanira ku 10 uruhande rumwe ndarushaka aho ruboneka urundi kiwanuka Mamadusi Togwi Watara bakicanira kuri pointe yabiremereye bakicanira kuri pointe ruboneka agasubira karindwi agasubira ku ruhande rumwe rw'iburyo urundi kiwanuka abo bantu batatu nkubwiye b'imbere iminota 60 nimba ari Togo wabanjemo nimba akikukosa Watara hakukosa akikukosa iminota 4 y'inyongera Mamadusi yakukosa ni urupfu kandi ndaronkinga uyu munsi kuri Musanze ruramesha Musanze uvuga ntabwo uziko dufite Bizimungu Omar kwe Bizimungu Omar na Mbogamizi n'umuntu bita Mutsinzi Charles murabizi ngeyo natangaje ibintu sinjya mpusha mumbabarire muze aya magambo navuze muze kuza kuyanyishiza nyuma ya match urakoze cyane iyo mediane yawe Jangwani bizwi n'abantu bose babizi navuze kafu yazambabariye mu buzima bwayo igakora nka hereri ikibeshya gusa ukajya mu matsinda aya marushanwa ya Champions League ya knockout ya Fazale bakayazana muri mwezi Ramazani Fande CDS General Haji Mubaraka Muganga nta match nimwe mu mateka yo kuvisi yabaho aratakaza muri mwezi Ramazani ese Gasogi ntabwo batsinze muri Ramazani champion ntabwo Gasogi ntirankuramo ariko ariko yagutsinze mwezi nose iradi zawe yageze zabitaragera tegereza rero mugira twavuga kuri aperi ariko Musanze byo n'equipe nayo Bizimungu Omar kuri 6 namagaye Patrick nanyita yakuvuga sigi nama Patrick ku 8 iyi kipe ya Musanze Mediane muze kwireba cyane Omar yagarutse yabaye muri Marine ameze neza bayafunze
abafunze umutwe yambaye gatanu inama bamuhaye iyo freedom yo gusunika umupira awushyira Mutsinzi Charles. Mutsinzi Charles niwe ibitego bine na assist enye bro. Mutsinzi Charles niwe nimero 10 w'umunyarwanda utwara neza. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yagutsinze bitatu Jangwani ukeneye kwishyura. Iwabo nakubwiye ni muntu Ikibuga kirangana. Ni tapi. Dauda niwe muntu wenyine we na Memerdo niwe bantu bonyine mu nabo kuri Christophe na nimwibagiwe. Usko ari abantu bonyine mu Rwanda batera pass kagenda itidunda. Abandi bakinyi bose barahita gorigenda uze kureba Mutsinzi Charles kugira ngo ari ibinogo biri ariko abantu bona bazitanga zigenda zidundanye ujya wambara ikintu cy'u wowe muri ya kipe arahita si umuntu arayifunga ajya biguye ku rugi abafana baza ari benshi uyu munsi barabona icyo bita raha ya mpira ni kama movie ya mapenzi iratangira iryoshye kugeza irangiye kandi Tarebu baraza kuza kunsaba imbabazi.